hari hariho abakunzi ba minisitari cyangwa ingirakamu nk'uko dusanzwe tubashyizemo amakuru gatanu kuri gatanu umwe ubwe nta kindi musabwa hano gukora sabonese aposikora ebo utibagiwe kuri sheya komenti ndetse tukagendana gatanu kuri gatanu utibagiwe gukanda kuri ka kazu kugira ngo buri kiganiro twa ururinze cyose kijye kibagereraho ku gihe naho ndubagezaho amakuru ni misita joyinda kimwe nk'uko ntaki yagiye ihinduka ku isheni akaba nayo ari misita joyinda tivi reka amakuru yacu tugiye kubagezaho tuyahere mu gihugu cya Congo aho umutwe wa emu makumyabiri na gatatu umaze gukaza umurego ukaba umaze kwivugana ingabo za faridese ndetse n'ingabo za wazirendo muri aka gace gakomeye cyane akaba ari mu musozi wa kicanga ndetse bikaba bivugwa ko noneho mu makumyabiri na gatatu utangiye gukoresha intwaro zimwe na zimwe zikunda kurasa ndetse zikanazimya n'ibisasso byaba bishaka kubaterera hejuru ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu utangiye gukazwa aho umusaza w'abandi wabavuba usanzwe azwi nk'umuntu uvuga ururimi rw'ikinyarwanda akaba yitabye imana ndetse ari abantu bamwivuganye ari igisirikare cya farise cyamwivuganye kuri izi saha ndetse ibintu bikaba byatangiye gukomera ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko perezida Kisekedi ari guhiga di ari guhiga ari guhiga perezida joseph kabira kuva hasi kugera hejuru uyu nguyu akaba yarigeze kuba perezida wa kongo igihumbi muri bibiri na cumi icyenda ari bwo perezida gisigedi wamusimbuye ariko amakuru yaje gusohoka ndetse perezida gisigedi akaba amuteye ubwoba kuri izi saha ko ari igihe ashobora kwiyamamaza kuba perezida kandi uyu nguyu mu minsi yashije akaba yarigeza gutangaza ko ngo afite inyota yo kuyobora kongo ko afite uburenganzira bwo kongera kuyobora ndetse akaba yagira icyo akora mureke tubabwire mu byo yaje kuvuga yazakora mu baturage ndetse no mu gihugu cye mu byo yiyemeje kuzakora ni uko yavuze ko ikintu cya mbere na mbere yabanza kubaka igisirikare cya farigasi akagishyira ku murongo ndetse akavuga ko ashobora no guhita yirwana iyi mitwe yinyeshyamba n' yose iri mu gihugu cya Congo mu gihe kitarenze amezi abiri joseph Kabila nk'uko dusanzwe tumubagezaho ubu kuri izi saha butasi byanze bikunze abantu barakeka ko ubutasi bwa aranteli ubungubu akaba ari ubwo muri congo ko bufite kujya kuneka joseph kabira cyangwa se bukajya kumusura ndetse kujya gushakayo amakuru y'uko ibintu byatangiye gukazwa umurego perezida kisekedi sa mezi makeya sa mezi menshi abura kugira ngo amatora yongere abe ndetse mandaye irangire ariko akaba nta cyizere afitiye kugira ngo yongere abashe kuba umuperezida ahubwo ni uko yasize akoze amahano atari meza ndetse bakavuga ko umunsi azava ku buyobozi uko ibintu byose byagiye biba ndetse bikanangirizwa ko azabihanwa ndetse akashyikirizwa inzego zibishinzwe ndetse akaregwa ibyaha byinshi cyane yaba yarakoreye mu baturage aho abaturage bari kugenda bapfa utamenya umubare wabo bitewe n'akadubo kari kugenda kaba gaturutse kuri perezida ya ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo ibintu byamaze guhindura isura mu gihugu cya congo aho joseph Kabila atemerewe kuva kuva mu rugo rwe aha hantu abashije kujya atabanjije kubimenyesha nk'uko bisanzwe rero nta wundi ubagezaho amakuru nk'uko nahoze mbibwira ni misita joyinda nta handi uzasanga irijwi hano nta ntandi uzasanga amakuru yizewe atari ahangaha kuri misita joyinda reka amakuru yacu tuyakomereze mu gace ka kincaza aho umutekano waho umeze nabi ndetse bikaba bivugwa ko noneho muyizi gatumbi noneho byaje gukazwa umurego tutavanyemo marite gahuyu ndetse bikavugwa ko uyu nguyu ari nawe we usobanuye ibintu byinshi cyane ko amatora azaba niyo uburiganya. ko bitazakunda byanze bikunze ngo bazayakurikirana ndetse bikavugwa ko uyu perezida wa ashobora kutaziyamamaza indi manda abasha kuyibona bitewe n'uko abavandimwe be ndetse n'abaturage be ngo batari ku mwanya we ndetse bikavuga ko yarangije kubagura bikaba bivugwa ko noneho yaba agiye gukora ayandi mateka akomeye cyane mwebwe nta kindi kugira ngo mudukurikirane gatanu kuri gatanu ni ugukora ibyo twababwiye sabune cyangwa se sabusikribu tukagenda na gatanu kuri gatanu utibagiwe ko ibintu ari sawa ndetse ukibuka ko ibintu mukomeje kujya mudukorera ko birenze ukwemera tuzajya tubagezaho ibintu byizewe kandi bishyashya kubwo bwanyu n'ubushobozi bwanyu mukomeje kuduha kandi tukanashimira n'abakomeje gutanga sapote muri ibi bintu nta wundi rero usanzwe ubagezaho utuntu t'ubwenge ni mwenyewe musamariyane utaracishije utarasa amanywicyaha abagiye kubagezaho ibintu bikomeye cyane kuri iki gihugu cya congo aho ibintu byatangiye gukazwa umurego ndetse mu buryo bumwe cyangwa mu bundi bikaba byaje gufatirwa umwanzuro bitewe n'ubutegetsi cyangwa se n'ubuyobozi buri hejuru busanzwe bukorana na perezida giseke kuri izi saha bukaba bwaraje kwihenura ubu bukaba bwaraje gukatira perezida giseke ko ari igihe bishobora kuzagenda nabi presidenti sekedi akababura amatora amakeye akababura amezi makeya kugira ngo abashe kuba kuri nebi presidenti mujya tatogwa ariko bikababyanze noneho akaboye akajijurugamba bikababisoba biso bikaba abantu bakabamaze gusesengurucyangose bamaze kubona ko harijiye amatora adashora kuzaba bitewe nuko presidenti sekedi aribyo agamije muriwe uko ahaba akadura vuba gakomeye cyane kugira ngo amatora abaretse kuba yuko nta cyizere afitiye igihugu cye ayandi makuru tugiye kubagezaho ni uko kuri izi saha noneho ibintu byatangiye gukazwa muri santire ya kicaza ndetse kuri anjeli na bikaba byatangiye kurenga urugero rero nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru aho ngaho ku kibuga cya ngeri muzi yuko ko hafatiwe umujyanama wamugize gatumbi ariko na nubu akaba agifunzwe noneho ibintu bikaba bimaze gukazwa umurego reka amakuru yacu tuyasoreza hano turabagezaho ayandi mu kanya